Icyo nakubwira cyo, nk'uko bivuze, Rayon Sport turi imbere. Ni umukino dufata nk'iyindi, ariko derby iba ari derby ahantu hose. Derby twiteguye neza, intego ni ukuyitsinda, ku munsi wo ku cyumweru tukarara ku mwanya wa mbere, niyo ntego dufite. Kuri match ya Polisi byagenze neza nk'uko tubyifuza. Ya Polisi yavuyeho, ubu tugiye kwitegura derby. Hari ikindi muzabona kirengeje hariya kuri Polisi, nk'intsinzi. Ku kibazo kuri iriya match ni uko yaza aje yiteguye, yizeye yuko tugomba kubona intsinzi, tukarara ku mwanya wa mbere, nicyo namubwira. Watsinda kimwe ni amanota 3. Icya mbere ni uko twebwe turi focus na match yo ku cyumweru, tukabona amanota 3. Si ngombwa ngo 4 ngo 5. Nk'uko bivuze, ntabwo turi ku mwanya wa mbere, ariko icyo nabijeje ni uko kuri match yo ku cyumweru tugomba kurara ku mwanya wa mbere hamwe na groupe n'abakinnyi bagenzi banjye n'abafana n'abayobozi na staff, twese turi team work. Match yo ku cyumweru tugomba kwitwaramo neza, bikagenda neza. Icyo nakubwira cyo, hari ama match twagiye dukina, nkatwe nk'abakinnyi twifuzaga gutsinda, ariko si byatubera byiza, tukagenda tunganya, dutsindwa. Ariko icyo nakubwira cyo ni uko match yo ku cyumweru tuyiteguye neza cyane kabisa, tugomba kuyitsinda uko byagenda kose. Ibyo ntabyo nzi, gusa twe turi focus. Ntabyo nzi, nawe sinjye nyina muri Rayon. Oya, ndi focus na match yo ku cyumweru. Ubwo baba bafite ibyo bibazo ntabwo mbizi, twebwe ndi focus. Ni ukuvuga ngo aho ngaho ushatse kubinyanamo ni technique z'umutoza, twereka video iki. Rero ntabwo byari byabo, ariko focus twebwe dufocusinzeho ni match yo ku cyumweru. Icyo nakubwira cyo, dukina re ntabwo byagenze neza nk'uko twabyifuzaga, n'abakinnyi bari bahari bari beza, ariko umupira bibaho, ubu uraha, ejo uraha. Ariko icyo nakubwira cyo, abakinnyi bongeyemo muri ekipe ni abakinnyi beza kandi baradufasha, batanga uko bashoboye kose, bakitwara neza. Rero twizeye nuko iyo derby bazakina, ndakeka aribwo bwa mbere bazaba bayikinye, nabo baratekereza derby, derby bazayibona ku cyumweru. Abafana bayo, icyo kibazo se, njye icyo nshinzwe ni ukujyana ibikombe muri APR, iby'abandi Ntabwo batumira mu bukwe? Bazabibona, ntacyo, bazaza ari benshi cyane. Bazaza ari benshi, barebe umupira uko umupira ukinwa.